Iki ni ikiraro gihuza umurenge wa Jabana ndetse n'umurenge wa Nduba, imirenge yose ikaba ibarizwa mu karere ka Gasabo mu mujyi wa Kigali. Icyumweru kirihiritse kino kiraro kiguyemo ubwo cyari gisenywe n'imodoka y'ikamyo ndetse n'abari bayirimo bakagwamo muri aya mazi. Kubw'amahirwe ntihagire n'umwe asiga ubuzima. Abakoreshaga kino kiraro bavuga ko kuba kitarimo kubakwa birimo kubagiraho ingaruka ngo kuko ibiciro by'ibiribwa byamaze kwikuba kabiri. Birimo kugira ingaruka kubera yuko urabona nka kino kiraro cyatumaga hari hakurya babona ibintu by'ibiribwa bivuye hano mu Nduba bagatuma nyine ibiciro bigabanyuka. Ariko kubera nyine kino kiraro kubera ko nyine cyacitse kuriya ibiciro byariyongere ku biribwa bitewe n'uko transport nayo igoranye. Ikindi cya kabiri nk'ubu birayi byaguraga iry'itanu none bigeze kuri 300 kubera nta hantu byaca by'ibiribwa. None se hari ibirayi byaturukaga hari hakurya? Byaturukaga hano ibyumba biza gutya bijya hano hakurya. Kure no kudutera inkunga kino kiraro kikubakwa. Banaterwa impungenge n'abana bakoresha kino kiraro bajya gushaka inkwi mu ishyamba riri mu murenge wa Nduba. Nicyo abaturage baheraho basaba ko iki kiraro cyakagombye kubakwa bwangu cyaba kitubatswe hagashyirwa uburinzi kugira ngo hirindwe impanuka za hato na hato ngo kubera yuko abana batari bake bashobora kuzatwarwa n'amazi y'imvura ubwo uyu mugezi uzaba wuzuye. Impungenge zo ntago zabura kuko urabona nk'umwasha akunyura kuri kiriya kiraro akaba wenda akaguruka aponye kwenda akakubita nko mu mazi akamutwara byagira ingaruka nyine babona nyine ikibazo ntago cyabura. Ku bwacu nk'abaturage n'ubu kintu twasaba ari ukudukora nk'ubuvugizi kiriya kiraro kigakorwa mu maguru mashya tukareba ukuntu nyine ibiribwa byamanuka bitewe n'uko icyo arimo kwiyongera kwa gunyi transport nyine ari ndende igeze hara kugeza n'ibiribwa. Ndumva ari ukuhasikira uburinzi kuko hari umwana ushobora kwambuka ikiraro amazi yuzuye akahita amutwara. Nabyo byaba ari byiza uburinzi buhagiye kugira ngo nyine bari abana nyine baba bakinyura hejuru bikaba bitateza ikibazo. Impungenge zihari kubera yuko nta kiraro tugifite. Aya turumva bacyubaka kucyubaka nibyo bya mbere. Usibye abaturage bagaragaza zino mbogamizi ku ruhande rw'abajya gusenya muri rino shyamba riri mu murenge wa Nduba, nabo ubwabo bavuga ko babangamiwe na kino kiraro ngo kubera yuko hashobora kuzagira unyerera ku mbaho zacyo ngo ubundi akaba yahasiga ubuzima. Ntabwo tugenda uko dushoboye kugira ngo amazi kugira ngo tutagwa mu kiraro amazi akatujyana. Nkuma mwagiye gusenya sangahe? Twaje mu gitondo. Muvuye mwaje muturutse hehe? Kwa tutsara mu mudugudu wa Rukurazo imarenge. Imarenge. Hara marenge. Turumva baza bagakora ikiraro bakongera bakagikora bundi bushyashya tukajya tubona uko tunyuraho. Nyine urabona ko tutabona uko twambuka ngo tujye gusenya hari hakurya. Una uvuye gusenya? Cyane. Mwagiye sangahe? Nka saa moya. Mugenda saa moya za mu gitondo? Ko numva biba bitoroshye se hano hakurya muri Masoro cyangwa muri Jabana nta handi hantu mwatashya ku buryo mujya gutashya? Aha niho hari amashyamba menshi. Ntabwo mufite impungenge ku bijyanye n'imikoreshereze y'ikino kiraro cyanaguyemo ku buryo ushobora kuzamukana n'inkwi ugasubira inyuma ukaba wagwamo ukaba wahasiga ubuzima? Birumvikana kuko imbaho zirimo ziranyerera umuntu ashaka kunyerera akitura mu mazi. Turasaba ko nyine baduha ubufasha bakongera bakacyubaka neza. Ku murongo wa telefone umuyobozi w'akarere ka Gasabo Bwana Rwamurango wa Steven yatubwiye ko kino kibazo bagiye kugikurikirana ngo ariko mu buryo bwihuse hakaba hagiye gushyirwa abanyerondo basimburana abamanywa n'abijoro ngo na ubundi ikiraro hari uburyo giteganywa kubakwa mu buryo burambye. Mu buryo bwo gukemura ikibazo wenda butarambye ubwo turaba dushyizeho uburindi nzi bw'abanyerondo bajye basimburanwa ku manywa na nimugoroba. N'ubundi twari dusanzwe twavuganye n'umurenge ko tuzagishyira muri ya gahunda y'ingabo n'abaturage byaba n'ibyahoze byitwa amewiki tuzagishyiramo rero muri citizen outreach program kugira ngo gikorwe neza ku buryo burambye. Ko periode nyirangugiye no gutangira ubundi batangira hari mu kwa gatatu ariko ubu dusigaye dukora umwaka wose aho dutangiriye biriya ni muri ya fm akabonye na kiriya n'uriya muhanda wa jari karuruma kanjari wakozwe n'ubundi muri iyo gahunda. Nibyo dushaka rero turashaka kureba ukuntu twabona udufaranga dukeya tw'ibikoresho ubundi tugakorana n'ingabo. Biteganyijwe ko muzatangira nko kucyubaka ryari irondo bwo rizagerayo ryari? Buriya ni mu kwa mbere ariko irondo ryari hariyigeze mu kwa mbere ubundi bari barambwiye ko n'ubundi abanyerondo bahaba bakabuza abana kwambuka
n'abantu bakuru ndetse ubwo hari igihe bakubwira ibintu kuri tele hari ibindi cyangwa bahari bakadomoka bakagenda ntibahagumye buri gihe icyo gihe kubikurikirana byihuse usibye abaturage bagaragaza zino mpungenge ndetse n'abana bacyambukaho bajya gutashya inkwi mu murenge wa Nduba iki ntago ari cyo kiraro cyangiritse muri buno buryo muri kano karere ka Gasabo kuko izi mpungenge zanagarutsweho n'abakoresha ikiraro giherereye mu murenge wa Kimironko mu kagari ka Nyagatovu aho basabaga ko cyakagombye kubakwa nacyo kikaba cyabasha kunoza imihahiranire nacyo kugeza amagingo nayo kikaba kitari cyubakwa BTN TV ku kiraro kigabanya umurenge wa Jabana n'umurenge wa Nduba mu karere ka Gasabo ndindahiro Valence Papi.